ザボリンシャOh
muri kiganiro uri kumwe na Pastor Jacques Nkinzingabo. Dusenga Imana Data mwiza uri mu ijuru, Mani horaho, Mani kiranuka, uwera ibihe byose byiringiro bizima, turagushima, izina ryo rihimbazwe. Urakoze Mana kuko uduhaye umugisha wo kugira ngo duhure muri iki kiganiro. Nsaba umwana wese uteza amakwi ikiganiro kugira ngo umuhe guhuguka kandi abashe gukurikirana icyo muka Imana yamugeneye muri iki kiganiro, kugira ngo amuhindurire kumuhungu n'umukobwa wishimira, maze izina rye n'iryanjye ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Ndagusabye kugira ngo ikiganiro kiborwe nawe kugeza ku musozo, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Mu byakozwe ntumwa igice cya gatatu umurongo wa gatandatu, hari amagambo yavuzwe na Petero avuga ngo ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Iyi niyo nkomoko y'umutwe w'iki kiganiro uvuga ngo mu izina, aho Petero yavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Petero yari umwe mu bigishwa ba Yesu Kristo. Yesu yamuhamagaye nk'abandi bigishwa, kandi yari umurobyi kimwe n'umuvandimwe we Andreya, nk'uko tubona muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 18 kugeza 22. Mu gihe tureba ubusobanuro bw'iyi mirongo, dukeneye kuzirikana ko hari impinduka zabaye mu mibereho ya Petero. Petero tubona mu byakozwe n'intumwa atandukanye na Petero tubona mu butumwa bwiza yihakana umwami we. Iyo turebye muri Luka igice cya 22 umurongo 56 kugeza 62, tubona Petero wihakana umwami we. Ariko mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 6, tubona Petero wuzuye mwuka w'Imana, tubona Petero uhamya ibya Yesu Kristo. Inshuti uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ikibazo dufite uyu munsi nuko twakomeje kuba babandi kuva tubatizwa, ntitwagira impinduka na nkeya mu mibereho yacu. Uyu munsi turi ba Petero bihakana umwami wacu, nyamara twitwa ngo twarabatijwe, twitwa ngo twabyawe ubwa kabiri. Niyo mpamvu imibereho yacu y'ibya mwuka idahinduka. Imibereho yacu y'ibya mwuka ihora ikonje, ikagaragaza ubutita, ntigaragaze impinduka ikomeye ihesha Imana icyubahiro ngo bigaragare yuko hari intambwe wateye mu rugendo rwawe rw'ibya mwuka. Mbese ubasha kuba uri nka Petero udafite ifeza cyangwa izahabu, ahubwo ukaba unejejwe wishimira unyuzwe nuko ufite Yesu Kristo gusa? Mu itorero ryuzuyemo ba Petero bahindutse, usangamo ubushyuhe, usangamo ububyutse, usangamo gukiranuka, usangamo urukundo, usangamo gusabana no kuramya Imana nyakuri, ukabona ko kugarura no gutanga, no kuba kugarura icyacumi no gutanga amaturo bikaba ari ubuzima busanzwe kandi bworoheye buri muntu wese ugize iryo torero. Nibyo, nta gushidikanya, Petero yari afite inenge nk'undi muntu wese. Yanyuze mu miraba yo kwizera no kutizera nk'uko bamwe muri twe tumeze uyu munsi wa none. Yihakanye Yesu inshuro eshatu nubwo Yesu yari yamuburiye mbere y'igihe. Petero yahakanye yivuye inyuma ko atazi umuntu witwa Yesu, ndetse agaragaza ko nta sano afitanye nawe, bigaragaza yuko ntaho bahuriye, kandi yihakana imbere y'umuja. Nshuti nkunda, mbega imbuto mbi z'umwigishwa wa Kristo, mbega imbuto mbi zidakwiriye umuntu wari umaranye imyaka myinshi na Yesu Kristo. Ariko iki gihe Petero yarahagazemo, igihe Petero yaragezemo, yarabereye aho umwuka w'Imana ntiyamurangwagamo, ntabwo yari afite kumasha no kumaramaza, yari afite gucika intege, yari afite ubwoba, yari afite igihunga, yari afite kwihugiraho yirebaho gusa. Iki gihe Petero abikoze mu magambo ndetse abikora no mu mutima, ariko jye nawe tubikora mu mitima no mu bikorwa byacu. Imana yabwiye Abisirayeli amagambo aboneka mu Gutegeka kwa 2 igice cya 8 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 11, nuko ibwira Abisirayeli iti uzarye uhage, uzashimira Uwiteka Imana yawe igihugu cyiza yaguhaye, wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo utitondera ibyo yagutegetse n'amateka yayo n'amategeko yayo ngo utegeka uyu munsi. Nshuti turi kumwe muri ikiganiro, iyo ubonye imigisha y'uburyo bwose ugomba guhora uzirikana izina ryagushesheje iyo migisha. Ntukibagirwe iryo zina,
ntukibagirwe inkomoko y'imigisha yawe, ntukibagirwe aho imigisha yawe iba yaturutse. Kutagarura icya cumi n'amaturo byerejwe Uwiteka nk'uko abisaba n'uguhakana ko uzi Uwiteka, n'uguhakana yuko Uwiteka atari we biguhaye, n'uguhakana yuko Uwiteka atari we nyir'ibintu byose, bityo ukaba ari we wibeshejeho, ari we wigize. Petero we nibura yabikoze inshuro eshatu, ariko birababaje nshuti uteze amatwi ikiganiro yuko abenshi muri twe tubikora inshuro zitaresha tugusa, ahubwo tubikora mu mibereho yacu yose, tukabikora mu buzima bwacu bwose. Muvandimwe nkunda, mbese wisuzumye wowe ubwawe, dore ko ari we cyuma kibasha kwisuzuma neza? Mbese wabasha kubara inshuro wihakanye umwami wawe by'umwihariko kubirebana n'ubusonga? Mbese wabasha kubara inshuro wahakanye cyangwa wibwiye yuko ibyo wejeje n'ibyo utunze ari wowe kamara cyangwa se ari wowe wabyihesheje? Nkubwire, urebye neza wansanga ari inshuro zitabarika. Birababaje cyane ko itorero ry'Imana, itorero witirirwa uyu munsi, itorero ry'Imana urimo nawe uyu munsi muri iki gihe, rigizwe n'abahakanye cyane cyane ku byerekeranye no kugarura icyacumi ndetse no gutanga amaturo. Kandi kibaje kuruta ibindi nuko muri abo bahakanyi nawe urimo ugize umubare w'abahakanyi. Abahakanyi batera imbuto nziza, abahakanyi batazirikana yuko Imana ari yo mugenga wa byose. Inshuti nkunda, ugomba kuva muri ubu buhenebere bw'ibya mwuka. Birakwiriye yuko ubwo buhenebere bugira iherezo, kandi ubu buhenebere bukwiye kurangira. Niba bitabaye ibyo, ubu buhenebere buzaguherana bitume ubura ubugingo. Imana ikurinde ako kaga, Imana ikurinde ayo maherezo, Imana ikurinde ingorane nk'iyo yo kuba wariswe ko uri umwana w'Imana, yo kuba wariswe yuko utegereje Yesu Kristo ari ugasanga uri ikitiriro gusa, kugeza ubwo uguye mu buhenebere bwo kudakora ibyo mwuka Imana gusaba gukora, byo kudagarura icyacumi no gutanga amaturo, kugeza ubwo bikurimbuje bikakuvutsa ubugingo buhoraho. Nta gushyikanya, Petero yari afite ibibazo bikomeye mu buryo bwa mwuka, ariko Yesu yamugiriye impuhwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nawe muri uyu mwanya Yesu yiteguye kukugirira impuhwe, Yesu yiteguye kukubabarira, Yesu yiteguye kukugirira ibambe niba wemera icyaha cyawe maze ugahindukira uyu munsi. Mbere yuko Yesu asubira mu ijuru, yakoze umurimo ukomeye, akora uko ashoboye kose kugira ngo asubize Petero mu murimo, amusubizemo ibyiringiro, amusubizemo umunezero, maze Petero nawe yongera gutangira bundi bushya. Nibura kuri Petero byarashobokaga ko yasubizwa ku nshingano, ariko si wowe. Icyo gihe Yesu Kristo azabagarutse, wibwira yuko uzaba ufite amahirwe yo gusubizwa ku nshingano? Oyada, igihe cy'imbabazi kizaba cyarangiye. Rero nshuti nkunda, igihe cy'imbabazi kitararangira, ndagusabira kugira ngo wemerere Mwuka w'Imana akuyobore mu gukiranuka kose. Amagambo aboneka muri Yohana igice cya 21 aravuga ngo, nuko bamaze kurya abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yona, urusha ba kunkunda? Aramusubiza ati, ye mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira abana b'intama banjye. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yona, urankunda? Aramusubiza ati, ye mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira intama zanjye. Amubaza ubwa gatatu ati, Simoni mwene Yona, urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati, urankunda? Nuko aramusubiza ati, mwami, umenya byose kandi uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Nshuti twabanye muri ikiganiro, tekereza mu mutima wawe, mbese koko ukunda umwami wawe? Mbese koko ukunda Yesu Kristo? Mbese koko ukunda umucunguzi wawe? Mbese koko uzirikana imibabaro yagize ku musaraba w'i Karuvari kubw'ibyaha byawe n'ibyaha byanjye? Mbese koko uzirikana uburyo yemeye guca bugufi, akambikwa urubindo, akambikwa ikamba ry'amahwa, agacirwa amacandwe mu maso ku bwawe nanjye? Mbese koko ukunda umwami wawe by'ukuri?
niba umukunda ubikwiye ku mutima ukwiye gukora ibyo ashaka no kugendera mu bushake bwe. Yesu yirengagije amakosa yose Petero yakoze, kandi Yesu yifuzaga ko Petero agera ku rwego rwo kwera imbuto zikwiriye abana b'Imana bihanye. Ubu noneho Yesu yamuhaye inshingano yo kuragira intama, umurimo w'icyubahiro, umurimo usumba iyindi kumwizera wese. Yamuhaye inshingano igaragaza ko amufitiye icyizere kwita ku mibereho y'iby'umwuka y'abizera mu buryo ubwo ari bwo bwose, harimo n'ubusonga. Nawe uyu munsi Yesu abasha kugugira icyizere. Niba wemera guca bugufi ukongera gutangira bundi bushya, Yesu arashaka kugirira icyizere, akaguha inshingano yo kugira ngo numara gusobanukirwa yuko ukwiye kuba umwungeri w'intama z'Imana kandi ukayobora n'abana b'Imana kuba ibisonga byo gukiranuka. Arifuza yuko agusubiza mu nshingano, akakugirira icyizere gikomeye cyo kugira ngo nawe ubashe kuyobora abandi ugakiza. Inshuti uteze amatwi iki kiganiro, nta gushidikanya ufite intege nke mu bya mwuka, ndetse bigaragara yuko udakiranukira Uwiteka nk'uko bikwiriye. Inkuru nziza nuko Uwiteka ashaka gusubiza buri wese muri twe inshingano ye yataye. Uwiteka arashaka kuguha andi mahirwe yo gusohoza neza inshingano zawe nk'uko bikwiriye, kandi Umwami Imana ntiragukuraho amaboko, ahubwo Umwami Imana irakwiringiye. Mbese ntiwakunda kugarukira Imana muri uyu mwanya? Uyu munsi Uwiteka arakubaza, niba utakimukunda nka mbere, mbese uramuhikiye igisubizo? Igisubizo cyawe ni ikihe? Arakubaza nk'uko yabajije Petero. Arashaka kukuremamo umuntu ufite akamaro, kandi umuntu ukiranukira Imana, umuntu ubasha guhabwa inshingano kandi ukayisohoza neza. Igihe wemeye ko Yesu agukomereza mu nshingano, uzakiranuka kandi uzamugarurira ibyera bye. Ukeneye gusubizwa mu murimo, kandi iki nicyo gihe nta gushidikanya. Mwami Yesu aragutegereje kugira ngo usubire mu murimo wawe, kugira ngo usubirane inshingano yawe, kandi arifuza yuko wongera gutangira bundi bushya. Nshuti nkunda, nk'uko Petero yahawe inshingano yo kuragira intama z'Imana, yo kuragira intama za Yesu Kristo, akongera kumugirira icyizere akamusubiza mu nshingano, niko na uyu munsi niwemera guhindukira, niwemera mwuka w'Imana agahindura amateka yawe, ni nako Yesu yiteguye gusubiza mu nshingano. Umuja w'Imana Elena White avuga ko iki gihe Petero yahamije ko Imana yasize Yesu w'i Nazareti amavuta ikoresheje mwuka wera mu butungane bwe bwose no mu bwiza bwe, maze Petero arihana kandi yifuza gusubizwa mu mwanya ukwiriye mu maso y'ijuru. Ni amagambo aboneka mu nyandiko z'ibanze, igitabo cy'Ikinyarwanda page 129. Nyuma yo kwihana, Petero yatangiye gusobanukirwa ibintu ku rwego rwo hejuru. Yasobanukiwe neza na Yesu uwo ari we, asobanukirwa ko ari umwami we, asobanukirwa ko ari umunyembabazi, asobanukirwa n'urukundo rwe, asobanukirwa no kugira neza kwe. Erega nshuti nkunda, n'ubundi cyatumye utakobwa ku nshingano yawe nuko utasobanukiwe na Yesu Kristo uwo ari we. Maze Petero amaze gusobanukirwa na Yesu uwo ari we, yemera inshingano yo kuragira intama abishyizeho umwete, abikuye ku mutima, abyitayeho. Yarumvise kandi akurikiza ibyo shebuja amutegeka gukora, kuko noneho amuhaye andi mahirwe. Icyo ni cyo ukeneye kuruta ibindi: kuba igisonga gikiranuka cy'Umwami Imana, kuba igisonga gikiranuka cy'umuremyi n'umucunguzi wawe, kuba igisonga gikiranuka cy'umukunzi wawe Yesu Kristo, watanze ubugingo bwe ku bwawe kugira ngo ucungurwe kuzahabwa ubugingo buhoraho. Kimwe mu bitekerezo by'imimo ya Petero cyanditswe mu buryo butangaje mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu, maze kigaragaza igihe Petero yari amaze kuzura mwuka wera, amaze gusukirwa na mwuka wera, avuga ashize amanga, avuga iby'amateka y'agakiza, avuga iby'urukundo rw'Imana, avuga ko Yesu Kristo yaciye bugufi, avuga yuko Abayuda bahangaye bakamwica kandi ariwe Mesiya wasezeranywe. Maze ageze ubwo abantu bari bamuteze amatwi bumva ayo magambo akabakabyo mu mitima yabo, baravuga bati, none se tugire dute? Umunsi umwe Petero na Yohana barimo bazamuka bajya mu rusengero,
hari ku isaha yo gusenga ndetse hari isaha ya 9 zigica munsi. Ndagira nkubwire nshuti, burya hari igihe cyo gusenga, igihe cyagenwe n'itorero, igihe cyagenwe na bene so n'abashiki bawe, igihe wasezeranye n'Imana. Nshuti, habaho buri gihe gahunda yateganijwe yo kujya ku rusengero, yo kujya mu rusengero ngo duhure kandi dusabane na bagenzi bacu. Petero na Yohana nk'intumwa bo mu itorero rya mbere baraduha urugero rwiza, baraduha icyitegererezo cyiza yuko Petero wamaze guhinduka, wemeye gusubizwa ku nshingano yewe n'amateraniro yo gusenga mu mibyizi, ntabwo yayirengagizaga, ahubwo yajyagamo akajya gusenga. Mu gihe harimo ajya gusenga kuri ya saha yagenwe, bigaragara yuko hari umuntu wavutse aremaye ibirenge, kandi uyu muntu yahoraga ahekwa agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Nuko abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira, Petero amubwira ati uturebe, abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Aha ni ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu. Nshuti uteze amatwi ikiganiro, ndashima umugambi w'Imana muri uyu mwanya. Igihe Petero na Yohana bageraga ku irembo ry'urusengero, uyu muntu yari afite ubumuga n'abamuhetse, nibwo nabo bahageze. Erega gahunda y'Imana ntipfa ntipfusha, ahubwo gahunda y'Imana irubahirizwa. Nuko bahurira neza aho yagombaga gukirizwa, ni ukuvuga ngo icyo Imana yagennye cyagombaga gukorwa uyu munsi. Inshuti uteze amatwi ikiganiro, buri gihe haba hari isaha yo gukirizwamo n'ahantu ho gukirizwa ndetse n'umuntu wo kugezaho ubutumwa. Nyamuneka ntukirengagize gahunda y'Imana. Uyu munsi rero ni wo munsi wo gukirizwamo, kandi uwo munsi wo gukiranuka kwawe, ni wo munsi wo kugarukira Imana. Ahari uyu munsi uhuye n'iki kiganiro muri uyu mwanya, ni wo munsi wo kugira ngo wumve ijambo ry'Imana rikubwira. Nshuti wireba hirya, nshuti wikerensa, ahubwo umunsi Imana yakugeneye kugira ngo ukizwe uyu munsi, kugira ngo uhindure amateka yawe uyu munsi. Nta gushidikanya, nta muntu n'umwe wari ufite igitekerezo kibirubere ku rusengero kuri iriya saha, ariko Imana yo yari ibizi. Nta muntu wari ufite igitekerezo kiribere muri ikiganiro uyu munsi, ariko Imana yo yari ibizi. Niyo mpamvu Imana yaguhaye umwanya kugira ngo utege amatwi n'iki kiganiro. Wa wundi waremaye, wahora gasabiriza n'abamuzanye baje nk'uko bisanzwe ngo basabe abaje kuramya mu rusengero. Petero na Yohana no bari baje ku rusengero nk'uko bisanzwe, maze Imana ituma aya matsinda yombi ahura. Ni ukuvuga ukeneye gufashwa, ukeneye gukizwa, ndetse n'imbaraga y'Imana iri bukoreremo kugira ngo abashe kumukiza. Nta gushidikanya, nizera ko wari umugambi w'Imana wo gukiza uyu muntu wari ufite ubumuga, kandi wahoraga asabiriza, kandi Imana yari igamije kugira ngo yiheshe icyubahiro imbere y'abantu bose bari baje kuramya uwo munsi. Maze afite icyizere cyinshi, umusabyi asaba Petero na Yohana amafaranga nk'uko bisanzwe, nuko arabasaba, mfashaje nawe dushime Imana tubikuye ku mutima, kuko aba bantu bajyaga bagira umutima mwiza wo gufasha abantu bafite ubumuga. Reka dushime abantu b'Imana babashe guheka n'uyu muntu ndetse bakamugeza ku rusengero, bakamujyana buri gihe. Erega nabwo n'ubwitange bwo kugira ngo abashe kubona uburyo bwo kubaho. Buri gihe uyu musabyi yazanwaga ku irembo ry'urusengero, nta munsi n'umwe uyu muntu ufite ubumuga yigeze yinjira mu rusengero, ahubwo yarazaga bakamushyira hanze y'urusengero, bakamushyira ku irembo ry'urusengero kugira ngo asabirize. Nta munsi n'umwe yigeze yinjira mu rusengero imbere. Igihe cyose uyu muntu yagumaga hanze y'urusengero, kandi ntiyigeze akira n'umunsi n'umwe. Yazanwaga gusa no gusaba amafaranga no gusaba ibintu. Mu bwonko bwe yari azi ko amafaranga ari cyo kintu gikomeye kandi cy'ingenzi yari akeneye mu buzima bwe. Ntabwo yari azi uko akeneye gukira, ntabwo yari azi uko akeneye agakiza. Ku bw'igitekerezo yatumye ibyo ashyira imbere biteshwa agaciro, ibyo yibwiraga yuko bifite agaciro byateshejwe agaciro. Amafaranga ntabwo ariyo yari ingenzi mu buzima bwe, ibyo yibwiraga ko akeneye, ariko Imana ntabwo yabonaga yuko ari byo akeneye. Inshuti, ushobora kuba uganya uyu munsi,
ushobora kuba ufite ubukene bw'umubiri uyu munsi, ushobora kuba ukeneye amafaranga uyu munsi, ariko mu maso y'Imana ikimana ibone ikeneye kurusha ibindi ntabwo ari amafaranga, aho gukeneye gukizwa, ukeneye kubarwa ibyaha byawe. Uyu muntu ufite ubumuga yashakaga igifite agaciro gake kuruta ibindi, n'abamuhaye amafaranga ntabwo bamukenuriye ibibazo yari afite byose. Amafaranga ntabwo akemura ikibazo nk'iki. Nk'uko amafaranga adakiza uburwayi bwa mwuka, keretse Yesu Kristo wenyine. Yesu Kristo niwe wenyine washaka gukiza ubumuga n'uburwayi bwa mwuka ufite uyu munsi. Uyu muntu ufite ubumuga yakoreshaga umuti utari wo, yashakaga umuti utajyanye n'uburwayi afite. Yari akeneye gukira kuruta ko yari akeneye amafaranga, kuko uwakize gusa niwe ushobora gushaka amafaranga. Shamu buzima gacu, no wana natwe
Hallelujah.